Muraho neza, reka tubagezeho iyi nkuru y'urukundo yuzuye amasomo. Umutima utibagirwa. Hari umusore witwaga Keve, wari utuye mu mujyi wa Kigali. Yari umusore utuje, ukunda akazi kandi utarigeze yemera ko urukundo rushobora guhindura ubuzima bwe. Buri gitondo yajyaga ku kazi n'amaguru, agaca ku kabari gato kari hafi y'umuhanda. Aho niho yakundaga kubona umukobwa witwaga Maye. Maye yakoraga akazi ko mu kabari, yari umukobwa w'umutima mwiza, utagira urusaku kandi uhora aseka. Keve yamubonaga buri munsi, ariko ntiyigeze agira ubutwari bwo kumuvugisha. Umunsi umwe, Keve yinjira muri ako kabari maze aricara. Maye aramwegera aramubaza ati: "Urifuza iki?" Keve aramureba maze aramwenyura. Nawe aramubaza ati: "Icyo wumva nanywa ni iki?" Maye aseka ati: "Ese njye nzi ibyo ukunda?" Keve aravuga ati: "Ntabwo ubizi, ariko ushobora kubimenya." Kuva uwo munsi, aba bombi batangira kuganira. Buri munsi Keve yageraga kuri ako kabari, akabanza gushaka Maya ku maso. Nyuma y'ibyumweru 2, urukundo rutangira kubyuka buhoro buhoro. Umunsi umwe, Keve yabwiye Maya ati: "Hari ikintu nshaka kukubwira." Maya aramureba, aramubwira ati: "Mbwira, nta kibazo." Keve araceceka by'akanya gato. Keve aterura amagambo agira ati: "Ntabwo nzi igihe byatangiriye, ariko nabaye umuntu udashobora gutangira umunsi nakubonye. Ibyo ari byo byose, ibi byose byatangiye umunsi nakubonye bwa mbere." Maya ntiyagira icyo avuga, aramwenyura gusa, maze aramubwira ati: "Nanjye hari igihe mba ntegereje kuza." Uwo munsi nibwo batangiye gukundana. Urukundo rwabo rwari rwiza, baraganiraga, bagaseka, bagafashanya kandi bakizerana. Keve yakundaga kubwira Maya ati: "Nubwo ntunze bike, nzakora cyane kugira ngo umunsi umwe nkubwire nti ibyo twifuzaga byose twabigezeho." Maya yaramusubizaga ati: "Njye sinshaka byinshi, icyo nshaka ni umuntu unkunda kandi utazansiga." Keve yararahiye ati: "Sinzagusiga." Ariko rimwe na rimwe ubuzima bugira amabanga umuntu atabasha kumenya. Hashize amezi 6, Keve yabonye akazi keza mu kindi gihugu. Yishimiye ko abonye amahirwe yo kuzamura ubuzima bwe, ariko ntiyatinye kubibwira Maya. Bari bicaye ahantu bakundaga kujya kureba izuba rirenga. Keve aramubwira ati: "Maya, nabonye akazi hanze y'igihugu." Maya araceceka, aramubaza ati: "Uzagenda ryari?" Keve aramusubiza ati: "Mu cyumweru gitaha." Maya yunamisha umutwe we ati: "None se uragenda, uzagenda unsige?" Keve amufata ukuboko, aramubwira ati: "Oya, nzagenda gukora, ariko umutima wanjye uzasigara hano uri kumwe nawe." Maya arira, aramubwira ati: "Nari nzi ko ntegereje umuntu wanjye, none wowe wamaze kubona undi." Keve aramubwira ati: "Maya, ibintu ntabwo biri uko ubitekereza." Ariko Maya ntiyongera kumva ibyo yamubwiye, maze aramubwira ati: "Niba utagishaka urukundo rwacu, mbwira ukuri. Ikimbabaza kurusha byose ni ukubeshywa." Ahita akupa telefone. Nyuma y'uwo munsi, Maya ntiyongeye guhamagara Keve. Iminsi irashira, ibyumweru birashira, amezi arashira. Maya akomeza ubuzima bwe, ariko ntiyigeze ajugunya impeta Keve yari yaramuhaye. Yayibikaga mu gasanduku gato nk'uwabitsemo urwibutso rw'umuntu yakundaga. Nyuma y'umwaka umwe, umunsi umwe Maya ari mu kazi, umuntu arinjira. Yaramurebye, Maya ahita amenya ko ari Keve, aratangara. Keve yari yarahindutse, yari yarananutse kandi afite isura y'umuntu umaze kunyura mu bihe bikomeye. Maya ntiyagira icyo avuga. Keve aramwegera, aramubwira ati: "Maya." Maya aramureba gusa, aramubaza ati: "Kuki wagarutse?" Keve araceceka, aramubwira ati: "Nagarutse kuko nasanze naribeshye." Maya aramusubiza ati: "Wibeshye ute?" Keve aramubwira ati: "Umukobwa wabonye ku ifoto yari mushiki w'umuyobozi wanjye. Naramufashaga mu kibazo yari afite, sinigeze nkundana nawe." Maya araceceka. Keve akomeza agira ati: "Icyatumye ntongera kuvugana nawe ni uko nari naratangiye kugira ibibazo byinshi ku kazi. Nabuze akazi, ntangira kugira ibibazo by'amafaranga. Nari mfite isoni zo kukubwira ko ibintu byanjye byasenyutse." Maya aramubaza ati: "None kuki utambwije ukuri?" Keve yubika umutwe. Ati: "Natinye ko uzansiga." Maya aramureba maze aravuga ati: "Kandi kutambwira ukuri ari byo byatumye nkureka." Amaso ya Kevin yuzura amarira, ati: "Ndabizi kandi sinshaka urwitwazo, naje kugusaba imbabazi." Maya ntiyahise amusubiza, yagiye mu cyumba cye, afata ka gasanduku gato aragafungura, afata ya mpeta, agaruka aho Kevin yari ari, aramubwira ati: